Bibi byiza kuri mwese wakurikiye televiziyo Rwanda twizere ko muri bose mukomeje kumererwa neza mu mwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni mu buryo burambuye Inge de Gloria Mukamabano muri aya makuru turabwira ko abadepite bafashe umwanzuro wo gutumiza mu bihe bitandukanye ba minisitiri batandukanye kugira ngo bazatange ibisobanuro mu magambo ku bibazo abadepite bakuye mu ngendo baherutsemo hirya no hino mu kwezi gushize naho u Rwanda rwatorewe kuyobora ihuriro ry'inzego zirwanya ruswa mu bihugu 18 bya Afrika bihuriye mu muryango wa Commonwealth muri manda y'umwaka umwe turaza kandi kubabwira ko kuri wa gatanu umwanditsi w'umubiligi Philippe Denis yashyize ahagaragara igitabo yise The Genocide Against the Tutsi in the Rwandan Church kigaragaza uruhare rwa bamwe mu bari bayoboye amadini n'amatorero muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda Nongeye kubaha ikaze muri aya makuru nari mbikomojeho mu ngingo z'ingenzi y'abadepite bafashe umwanzuro wo gutumiza abaminisitiri batandukanye kugira ngo bazatange ibisobanuro mu magambo ku bibazo abadepite bakuye mu ngendo baherutse mureka tubibaze Fiston Felix Habineza Mu bikorwa remezo abadepite bagaragaza ko basanze harimo ibibazo birimo ikwirakwizwa ry'amazi bikiri ku rwego rwo hasi cyane cyane mu cyaro ibiraro byacitse hakaba kandi n'imihanda yubakwa yatinze kuzura Muzini nzego bagaragaza ko abaturage bababwiye ibibazo by'ibura ry'itumanaho rya telefone cyangwa se network rya hato na hato. Abadepite kandi bagaragaza ko basanze amakimbirane mu miryango akiri inzitizi ikomeye ku iterambere ry'abaturage. Nimvaga nifuza ko twashyiraho inama nyunguranabitekerezo nyako wa speak hakaza amafatanyabikorwa bose tukaganira ku bijyanye n'umuryango ibibazo birimo tukabifatira ha ingamba tukagenda tukabikemura ariko nanashimira ko nyako wa ministre Mije Prof azaza kwitaba inteko. Imihanda itararangira yari yatangiye nka base butaro rukomo gicumbi bya Nyagatare n'ahandi mu karere ka Rurindo nibe hari gahunda ishyirwa mu bikorwa ituruka muri ministeri y'uburezi ariko kandi kanafatanyirizwa hamwe n'urwego nka Minaroke kugira ngo ushyirwe mu bikorwa habayeho umwanzuro ugaragaza imikorere n'imikoranire y'izo ministeri zombi iyo gahunda cyangwa izo gahunda zarushaho gutanga umusaruro cyangwa kugera ku ntego zabyo Nubwo bimeze gutya ariko abadepite bagaragaza ko ari ibyakozwe biri ku rwego rwiza nk'ikwirakwizwa ry'amashanyarazi ndetse n'ubwiyongere bw'ibyumba by'amashuri hirya no hino mu gihugu gusa ahereye ku byagaragajwe na raporo y'abadepite ku ngendo bakoze Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite Honorable Donatire Mukabarisa avuga ko basabye bamwe mu bayobozi b'inzego zitandukanye ndetse na za ministeri kugaragaza ingamba bafitiye ibibazo biri mu nzego bayobora gusa hari n'abasabwe kuza gutanga ibisobanuro mu magambo yitsa cyane ku bibazo basanze mu rwego rw'ibikorwa remezo abonye ko twafashe imyanzuro yo gutumiza abaministri batandukanye kugira ngo baze gutanga ibisobanuro hano mu nteko rusange kuko harimo ibibazo byinshi nkuko mwabibonye ibibazo by'imihanda ibibazo by'amashanyarazi ibibazo by'amazi ibibazo by'amateme n'ibiraro ibibazo by'imihanda idakoze neza ibyo byose azaza kubisobanura hano mu nteko rusange sinzi impamvu rero turimo kuvuga ngo ministre izaje gusobanura abadepite kandi banasabye ministeri zirimo ministre bintu bumwe na minecofin kugaragariza inteko ingamba zo gukemura ibibazo byagaragaye biri mu nshingano zabo muri gahunda ya ejo heza gahunda yo guhuza inzibutso ndetse n'uruhare rw'inzego z'ibanze mu gukumira amakimbirane yo mu muryango Fiston Felix Habineza I Kigali kuru agaruka ku ihuriro ry'inzego zirwanya ruswa ho rero ni inama yari imaze iminsi ibera hano mu Rwanda Rwanda rero rwatorewe kuyobora ihuriro ry'inzego zirwanya ruswa mu bihugu 18 bya Afrika bihuriye mu muryango wa Commonwealth muri manda y'umwaka umwe hari ku munsi wa nyuma w'inama ya 12 y'iryo huriro yaberaga I Kigali kuva kwa kabiri w'iki cyumweru u Rwanda rusimbuye Uganda nayo yari imaze umwaka kuri uwo mwanya umuvunyi mukuru Nyirere Madeleine avuga ko mu gihe u Rwanda rugiye kumara ku buyobozi hari byinshi ruza Icyambere nuko mu Rwanda nk'igihugu gifite ubuyobozi bwiza kandi utihanganira ruswa ari ugusangira ubwo bunararibonye buryo ubuyoboye ubuyoboye ni ukuvuga ngo hari ibyo dukora hari n'iby'abandi bakora ibyo twaboneye hano tuzabyegeranya nka innovation cyangwa se nk'udushya turi mu bihugu bitandukanye nta website uriya muryango ugira cyambere nuko tuzashyira website aho twasangira amakuru icya kabiri nta teganya yuko ari gihekirekire rihari tuzarishyiraho n'icyo iri mu nshingano zihuti cyangwa mu byihutirwa gushyiraho iteganya bikorwa strategic plan no gukora iteganya bikorwa ry'uyu mwaka tuzaba tuyoboye
hanyuma nanone tuza muri uyu mwaka tuyoboye tuzashyiraho tuzagira amahugurwa y'inzego ikiri saba abakozi gusaba mu nzego zo kurwanya ruswa nka office of ombudsman oya nkwa ngo inzego zose tuzahugura rero hariho inteko ishinga amategeko hariho mu bushinjacyaha mu bugenzacyaha harimo abo mu butaka ziranzego zose mu byukuri zifite cyangwa se ari zishyize gukurikirana byaswa no kuyirwanya ariko nanone zikora ku mafaranga ya leta cyangwa se ayabandi kuko na banki zizamo ikindi nanone tuzashyiramo ingufu nuko hari za komite zo kurwanya ruswa mu bigo imbere komite ireba ibyuho bya ruswa ikareba uburyo amategeko ashyirwa mu bikorwa ikareba niba nta byuho bihari ikareba iby'amasoko uburyo amasoko atangwamo hanyuma ikagira inama ubuyobozi bw'ikigo nuko rero tuzabikora no mu zindi nzego ku rwego rwa Afurika ibihugu biri muri Commonwealth kandi turibwira ko bizatanga umusaruro mwiza nyuma y'iminsi ine bateraniye I Kigali kandi abayobozi b'inzego zishinzwe kurwanya ruswa muri Commonwealth Africa bafashe imyanzuro itandukanye igamije guhashya ruswa nk'uko umuvunyi mukuru Nirere Madeleine akomeza abisobanura hari ubushake bwa politiki buhari kandi ni ngombwa ibihugu byose bikaba byaje muri iyi nama bikaba byarashimye ubuyobozi bw'u Rwanda n'umuhati w'u Rwanda mu kurwanya ruswa ariko buri gihugu kigenda kigaragaza nibyo gikora hanyuma nanone ikindi twabonye nuko gukora n'abaturage ari ikintu gikomeye cyane ikindi twabonye nk'u Rwanda twe twasangije abandi hari ikoranabuhanga ikoranabuhanga mu itangira serivisi ayo urebye mu by'amasoko wari mu bya cyamunara mu nkiko ku buryo mu myanzuro twafashe ari uko ibihugu bigomba gushyira ingufu mu bintu by'ikoranabuhanga nanone ikindi nuko twasanze kumenyekanisha umutungo ari imwe mu nkingi zafasha cyane cyane imvano yawo kuko kugira umutungo si ikibazo ahubwo uburyo ubonamo nanone ikindi ni ugushyiraho amategeko ajyanye n'iyo menyekanisha mutungo ariko no kugaragaza amategeko uburyo imihanire nayo ikazamuka n'ikurikirana ryaha bigasobanurwa mu mategeko nko mu Rwanda icyaha cyaruswa n'icyaha kidasaza hari mu bihugu bimwe usanga hakira ya mategeko ahanisha nkaruswa nk'imyaka itanu umuntu yashobora kugenda iyo myaka 5 yashira ntashobora gukurikiranwa biye bari ikibazo ikindi nanone twanasabye ko cyafatwaho n'umwanzuro mu nama y'abakuru b'ihugu na za guverinoma za mu kwa gatandatu uyu mwaka nuko muri communique yabo cyase mu itangazo ryabo bagaragaza navuga bavuga kubijyanye na ruswa nuko na mbese nka statement ya commitment cyangwa se kwiyemeza bijyanye no kurwanya ruswa hanyuma hakabaho no kugaruza umutungo Afrika ugende wagiye unyerezwa n'abantu ukajyanwa hanze y'ibihugu umikoranire n'uburyo umutungo wa Afrika ugomba kugaruzwa ko mu nama twagiye bigaragaza hari igihe zagiye zitangwa nyinshi aho ibihugu byagiye bigaragaza imitungo iri hanze ariko hakagira uburyo bwo kuyigaruza akaba ari ikibazo reka dukomereze makuru afite ahuriye n'imibereho myiza y'abaturage Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Professor Jeannette Bayisenge yibukije cyangwa se ashishikariza ababyeyi kongera gushyira imbaraga mu bijyanye n'uturima tw'igikoni Hamwe na hamwe mu ngo zo mu murenge wa Munini mu karere ka Nyaruguru uhabona uturima tw'igikoni gusa ahandi ntatwo bafite abaturage baravuga ko kuba bamwe batadufite ngo biterwa ahanini n'imyumvire ya bamwe mu babyeyi isa naho ikiri hasi ibi ngo bikaba bishobora no kuba intandaro y'ikibazo cy'imirire mibi mu bana hara usanga batadufite yaba dufite ugasanga twarashwenyuse ntatwitayeho ntabwo byubahiriza uko kwijana kwijana abana bafite imirire mibi usanga ababyeyi badafite uturima tw'igikoni turabagenda tukabigisha tukabagira inama tukabereka ibyiza byo kugira akarima k'igikoni tukabashishikariza gukora akarima k'igikoni ababyeyi bafite abana bafite ikibazo cy'imirire mibi bashima uburyo ingo mbonezamikurire zitandukanye zibafasha mu gutegura indyo yuzuye bakaba banashima kuba banahabwa ifu yashisha kibondo Mukambanda Pelagie yarwaje abana be b'impanga nta mashereka mfite ahagije ni ukuvuga ngo ibere ntabwo ryabahazaga ariko nyine nagiye kujya ngerageza nkakamisha nyine nkabaha ku mata ariko ubu ngubu nkabaha n'igikoma ariko ubu ngubu batangiye kugira ibiro byinshi mu miremire bo barayivamo nta kibazo fata shisha kibondo bamaye n'amafaranga nkagerageza nyine nka ya mafaranga bamaye ndangena nkaguramo amata
Ministre w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Professeur Jeannette Bayisenge asaba abaturage kongera imbaraga mu kwita ku turima tw'igikoni tubafasha kubona imboga. Muri ubu bukangurambaga bakaba bihaye gahunda yo gutunganya muri buri kagari nibura uturima tw'igikoni jana. Turima tw'igikoni rero turafasha kuko yenda hamusanga uwo muco wo kurya imboga udahari. Kuko ntabwo ari no kubaka gusa harimo no kwigisha no kwigisha iyo miryango akamaro k'imboga ndetse no kuzitegura. Akaba rero ari ubukangurambaga bwatangirijwe muri Nyarugurura ariko buzakorwa mu gihugu hose bukamara ukwezi. Ubundi hatengwa ngo nibura ubwo ni nibura nimvuga nibura uturima ijana kuri buri kagari mu gihugu hose dufashijwe na n'uru rubyiruko rw'abakorera rushake. Mu gutegura indyo yuzuye abaturage bongeye kwibutswa ko bidasaba amikoro menshi kuko byinshi mu bitera imbaraga ndetse n'ibirinda indwara byose babihinga iwabo. Mu karere ka Nyaruguru ikibazo cy'igwingira ry'abana kiri ku gipimo cya 39% ku ijana mu gihe mu gihugu hose biri ku gipimo cya 33% ku ijana. Consolate Kamagaju mu karere ka Nyaruguru. Muri aya makuru kandi nk'uko nene bivuze mu ngingo z'ingenzi kuri wa gatanu umwanditsi w'umubirigi Padiri Philippe Denis yashyize ahagaragara igitabo yise The Genocide Against the Tutsi ndetse and Rwandan Churches, The Genocide Against the Tutsi and the Rwandan Churches, kigaragaza uruhare rwa bamwe mu bari bayoboye amadini n'amatorero muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Muri uyu muhango hashimwe uburyo yagaragaje byimbitse uruhare rw'iyi miryango muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Gusa kimwe mu byanenzwe muri iki gitabo ni ibijyanye n'umubare w'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, uyu mwanditsi yavuze muri iki gitabo. Reka tubibaze Olive Ntete. Muri iki gitabo cyashyizwe ahagaragara kuri uyu wa gatanu, uyu mupadiri akaba n'umwanditsi yibanze cyane cyane ku ruhare rwa Kiliziya Gatolika ndetse n'itorero ry'abapresipiteriyene. Mu bushakashatsi bwakozwe n'uyu mwanditsi yibanze kuri paruwasi ya Congo Nil mu burengerazuba bw'u Rwanda. Umwe mu bacitse ku icumu akaba n'umutangabuhamya muri iki gitabo Umutoni Marie Jose avuga ko bahungiye muri iyo paruwasi bizezwa kurindirwa umutekano ariko birangira bari bahungiye bishwe n'interahamwe. Twahungiye kuri paruwasi kuko bajyaga bavuga ko iyo umuntu agiye kuri paruwasi abantu bahakirira cyangwa se n'ahandi hantu ku itorero runaka ukajya mu rusengero ntacyo wagombaga kuba. Ubwo rero twebwe twagiye kuri paruwasi yacu, paruwasi ya Congo Niri, yari iyobowe n'umupadiri mukuru witwaga Gabriel Mondrere ariwe Mendro. Ubwo rero icyo gihe Habyarimana amaze gupfa, Mendro yaraje natwe turahahurira turahamusanga, dusanga arahari. Tuhamusanze yadushyize mu nzu aho ngaho tugumamo, aratubwira ati dore nimuguma aha ngaha ntacyo mugomba kuba, njyewe mfite imbunda nta muntu uzabageraho, ntacyo muzaba. Twarabyemeye, mu by'ukuri yatwijeje ibitangaza ko ntacyo tugomba kuba. Iwacu bakoraga umuganda ku wa gatandatu, abayobozi abategetsi niko twabyitaga kera, bakoraga umuganda ku wa gatandatu. Kwa gatandatu rero umuganda wakozwe waje gukorerwa kuri paruwasi. Baraje baza kuhakora, barangije harimo abantu bari baratojwe ngo bitwa impuzamugambi. Ubwo zaraje nazo zizaho ngaho, abantu barabica, hasigara abantu bakeya cyane. Nubwo padiri yahise yigendera, ntago batwicaga, yamaraga kumvaho ko baje hari telefone ya fixe yavuganaga, twumvaga agiye kwitaba telefone, yamara kuyitaba agahita agenda, yamara kugenda interahamwe nazo zigahita zizaho ngaho. Umwanditsi w'umubirigi Padiri Philippe Denis avuga ko amadini n'amatorero yari afite inshingano zo kurinda no kurengera inzirakarengane ariko ntibabikora. Second is to be too close to the government. Icya kabiri bari bugufi guverinoma yari iriho, ndetse muri Congo Niri abayobozi bo muri Kibuye, abo mu madini bari bafitanye ubufatanye n'ubuyobozi, ariko ubwo Jenoside yabaga ntabwo bigeze bitandukanya n'iyo guverinoma. Icya gatatu ni ukuntu bacecetse, n'ubwo hari abagerageje gufasha abantu bakabahisha, ariko amatorero yaracecetse.
The church as such has been silenced, and that remains. That remains. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana avuga ko nubwo hari ibyo uyu mwanditsi yagaragaje mu bijyanye n'uruhare rwa za Kiliziya muri Jenoside yakorewe Abatutsi, hari n'ibinengwa muri iki gitabo bikwiriye gukosorwa. Icyo gitabo harimo ibintu byiza bigaragara kuko yashoboye kujya mu nyandiko abandi batagezeho, haba nyandiko za Kiliziya Gatulika i Roma n'ahandi no mu muryango w'Abadominikani. Ariko harimo inenge tubonamo n'abantu bagikurikira no bagiye bagaragaza icyambere ni kuba duhere ku genocide arayemera koko akanagaragaza ko habayeho politike yo gutsemba Abatutsi bazuga ko ari Abatutsi, ariko yajya kukirebana n'umubare wabishwe akajya ku mubare udafite aho ushingiye usanzwe umenyerewe n'abapfobya genocide yo kuvuga ngo hapfuye Abatutsi batarenze 180,000 wakurikijwe ubushakashatsi bwakozwe na ONU. Twamugaragarije ko guverinoma y'u Rwanda mu mwaka wa 2002 wakoze ubushakashatsi busohoka mu mwaka wa 2004 ho bwatanze amazina y'abantu abo bashoboye kumenyekana, amazina ababyeyi babo, imyaka bari bafite, aho bari batuye. Ubu amazina dufite yasohotse muri 2004 ariko yaniyongereye ni 1,174,000 n'abantu 17. Bivuze ko inyito nyayo ku mubare wabishwe n'abantu barenze miliyoni. Kuba ari nk'umushakashatsi ibyo akaba yarabibonye ariko akabyirengagiza ntabwo ari byo. Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu irasaba abanditsi bandika ku mateka y'igihugu kugendera ku kuri kw'amateka nyayo ya Jenoside yakorewe Abatutsi, cyane ko hari ibimenyetso bihagije bigaragaza ubukana yakoranwe. Tete Olive, Televiziyo y'u Rwanda. Naho umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi wasinyanye amasezerano na Minisiteri y'Ubuzima, n'amasezerano agamije guha Minisiteri y'Ubuzima inkunga ya miliyoni 7 z'amayero akazafasha mu kubaka ubushobozi bw'abazakora mu ruganda rukora inkingo n'imiti rugiye kubakwa mu Rwanda. Ambasaderi w'umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi Nicolas Beromo yavuze ko bitewe n'uburyo u Rwanda rwitwaye mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 ndetse n'icyerekezo u Rwanda rufite cyo gukora imiti n'inkingo, ariyo mpamvu bizeye ko iyi nkunga izakoreshwa neza. La vision et l'ambition du pays de devenir un centre de production. Icyerekezo cy'igihugu ni ugukora inkingo ndetse n'imiti ku rwego rw'akarere n'umugabane muri rusange. Umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi rero wiyemeje gushyigikira icyo cyerekezo. COVID-19 yatweretse icyuho gihari. Harageze rero ko Afurika ikora inkingo n'imiti by'Abanyafurika ndetse n'ibikoresho byo muri laboratwari bizatuma ubuziranenge bw'inkingo n'imiti byemerwa na OMS kandi bikabasha gupigana ku isoko ryaba ryo mu karere ndetse n'iryo muri Afurika. Iyi nkunga izakoreshwa binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge bw'imiti n'ibiribwa. Birumvikana yuko iyo nkunga ibonetse harimo aba experts bazaza gukora muri Rwanda FDA, ariko harimo no kugura ibikoresho bya laboratoire byo mu rwego rwo hejuru bizifashishwa mu nshingano za Rwanda FDA mu gusuzuma no kureba inkingo zizaba zakozwe mu Rwanda ko zujuje ubuziranenge bityo zibashe kujya ku isoko nta kibazo na kimwe. Mu yandi makuru, umuryango mpuzamahanga ukora ibikorwa byo gufasha by'umwihariko mu rwego rw'ubuzima uvuga ko uzakomeza gushyira imbaraga mu bikorwa byose bituma ubuzima n'imibereho y'abatuye isi irushaho kumera neza. Ange Gaga. Lion Club International Foundation ni umuryango w'abagore n'abagabo b'abakorera bushake bibanda ku gukora ibikorwa bigamije kwita ku mibereho y'abaturage. Kuva kuri uyu wa gatanu, abagize uyu muryango Lion Club International District ya 49 bateraniye mu nama yabo ya 61 hano i Kigali. Abagize iyi district nabo mu bihugu by'u Rwanda, Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umuyobozi wa district ya 49 Ngandu Diemo Lunda avuga ko nubwo uyu muryango udashingiye ku myemerere ariko bakora ibikorwa bigamije gutuma ab'Imana yaremye bagira ubuzima bwiza. Parce que nous devons prendre des dispositions pour guérir, pour éviter. Nibyo dukora harimo gufasha abantu bafite ibibazo by'amaso, twirinda icyatuma abantu batakaza ubushobozi bwo kureba. Dukora kandi ibirebana no kurengera ibidukikije, kanseri zifata abana ndetse n'indwara ya diabete. Kuri ibyo hiyongeraho kwita ku bahuye n'ibiza ndetse no guhugura urubyiruko.
Bimwe mu byo twakoze harimo kubaka ibitaro bivura amaso, kurwanya inzara, kubaka ibigo nderabuzima. Ibyo dukora ni ugukurikiza ubushake bw'Imana budusaba kwita kuri bagenzi bacu. Umuyobozi wungirije wa district ya 99 Serge Ndayitabi avuga ko mu by'inama iri bwigeho harimo kurebera hamwe uko bakomeza gukora ibikorwa by'urukundo ndetse birimo n'ibyo bakorera mu Rwanda. Ku isi yose turimo turakusanya amafaranga arenze miliyoni 300 y'amadolari. Muri ayo mafaranga mu Rwanda naho dufite imishinga myinshi, ari umushinga urimo yatewe inkunga nayo ya Lions Club igiye gutangira y'ibihumbi 100 by'amadolari, ni ukuvuga arenzeho gato ya miliyoni 100 y'amanyarwanda. Ari n'undi mushinga iyo ngiyo irebana na diabete, ari n'undi mushinga irebana na no kuvura no gufasha abana barwaye kanseri dufite, ku buryo twifuza yuko Lions Club itera inkunga ikubaka amacumbi y'abo bana n'ababyeyi babo. Murabizi ko ari ibintu bigoye cyane kubana nacyo. Ni umuryango wavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1917, nyuma y'intambara ya mbere y'isi yari imaze guhitana umubare munini w'abari batuye isi, kuri bukorera mu bihugu hafi 200 byo ku isi. Ange Gaga, I Kigali. Televiziyo Rwanda ikomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda mu buryo burambuye. Abakora mu nzego z'imari basanga nubwo ibyaha byiza ndonke bitarakaza umurego mu Rwanda, ariko ngo abaturage bakwiye kwigishwa kugira ngo umuco wo gutanga amakuru ku nkomoko y'umutungo nk'imwe mu ngamba yo gukomerera bene ibyo byaha ndetse n'ibindi bifitanye isano bigerweho. Reka tubibaze Didas Nibeza. Ingingo yo kurwanya ibyaha byiza ndonke birimo guhishira inkomoko y'umutungo no gukoresha amafaranga yavanwe mu bikorwa bitemewe nko gucuruza ibiyobyabwenge cyangwa imbunda iri muzafasha umwanya munini mu biganiro by'imisitatu byari bihuje inzobere mu bukungu n'ibaruramari. Delefe Nkusi ni umubaruramari w'umwuga, avuga ko zimwe mu mbogamizi bahura nazo zirimo abagana ibigo by'imari badashobora kugaragaza no gutanga amakuru y'inkomoko y'umutungo wabo, bityo bikagorana gutahura ibiba byinshi nyuma yawo. Aho iyo muganiriye ushaka kumenya icyo akora muri business cyangwa se aha amafaranga inkomoko y'umutungo y'amafaranga, ubona atabifashe neza ashaka kukimumisha kumenya aho umutungo wange waturutse, ugasanga nabyo bizera imbogamizi. Urashaka kugumana umukiriya ariko wamubaza ibibazo ugasanga umukiriya kwinye amakuru cyangwa se aguhaye amakuru atariyo, bigenda bigorana cyane. Inzobere mu bukungu zisanga Leta y'u Rwanda nubwo itaribasirwa ku kigero cyo hejuru n'ibyaha byiza ndonke, ariko hakwiriye gufatwa ingamba zikomeye. Obadiah Biraro yabaye imyaka myinshi umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta, naho Bwana Amin Miramago ayoboye ikigo gishinzwe guteza imbere umwuga w'ububaruramari mu Rwanda, ICPA, ari nacyo cyateguye ibi biganiro. Twabonye uko ikorwa, twabonye n'abayikora n'ibandi, twabonye ingaruka zabyo kuri ikonomi y'igihugu. Rero nubwo tutavuga ngo mu Rwanda birahari cyane cyane muri public sector, ariko bishobora kuba bihari wenda tutabizi, ariko muri rusange kwirinda biruta kuvura. Ni ikibazo gikomeye cyane ku isi, ingaruka zabaho zikomeye cyane. Hari nk'ibihugu ku isi bashobora gufata nk'amabanki yacu bakayabuza gukorana na banki zo mu mahanga. Icyo gihe urumva nk'ubucuruzi mpuzamahanga bwabujemo ikibazo. Ni ukuvuga ngo baduboshye mu rwego rujyanye n'ibintu by'amabanki mpuzamahanga n'ibindi. Kandi ku gihugu nk'u Rwanda gishaka guteza imbere ubukungu bwacyo, ibyo ni ibintu by'ingenzi. U Rwanda ruherutse gushyiraho urwego rushinzwe ubutasi ku mari, Financial Intelligence Center, rwahawe intego nyamukuru zo gukora ubutasi ku mari hagamijwe kurwanya ibyaha birimo iyeza ndonke, ibitera inkunga, iterabwoba n'ikwirakwizwa ry'intwaro za kirimbuzi kimwe n'ibyaha bifitanye isano nabyo. Aya makuru reka tuyakomereze makuru ari kuvugwa mu mikino. Turi kumwe na Ariane. Ariane wiriwe neza? Buri wa gatanu ninjye nawe. Cyane rwose. Nawe unshikira. Barabisinye.
cyane. Hanyuma makuru ajyanye n'imikino ariko naho ngo dushobora kuba tugiye kubona ekipe y'umupira w'amaguru y'abana b'abakobwa batengeje imyaka 16. Nibyo koko nk'uko mvuze ni igihe kitari kitoya cyane. Navuga yuko abayobozi b'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa bari bamaze igihe bategura ikipe y'igihugu batarengeje imyaka 16, ndetse ubu ngubu iyi kipe ikaba yaragiye no kwitabira imikino ku mugabane w'Uburayi. Ariko noneho nyuma yuko bashyizeho ikipe y'ingimbi batarengeje imyaka 16, ubu noneho ngo bari muri gahunda yo gutegura abakinnyi batarengeje imyaka 16 b'abakobwa. Iyo gahunda ikazahira cyane cyane mu marige bitewe n'uko aya makipe y'abana b'abakobwa bakiri bato cyane, bakiri hasi bakiri mu bice bitandukanye, bakazajya babahuriza mu marige nyuma yuko hazaboneka nyine iyi kipe, kandi nayo bakayiha imbaraga nk'izo basaza babo babonye kugira ngo babashe kwitabira amarushanwa atandukanye. Ibi rero bikaba byemezwa neza na Nkusi Edmond Marie, uyu nguyu akaba ari komiseri ushinzwe iterambere mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa. Kujya ku bakobwa na ekipe 20 imwe usanga iri mu karere, ushobora gusanga iri mu karere ka Kamonyi ndi Nyagatare. Urumva rero transport yo kuva Nyagatare ujya Kamonyi usanga rimwe na rimwe bitagize. Niyo mpamvu nababwiraga yuko turimo kureba forma yazaborohera, dushobora kuzajya dufata nk'umunsi umwe tukavuga ati wenda bahuriye mu karere ka Rwamagana bagakina icyumweru gitaha, wenda ukwezi gutaha bagakina mu karere ka Karongi, gutyo. Turashaka yuko abakobwa n'abahungu bajya ku rwego rumwe, noneho tukabazamurira icyarimwe. Ikindi nshaka kongera ni uko buri umwana w'umukobwa ufite imyaka 13 n'umwana w'umukobwa w'umuhungu ufite imyaka 13 ufata vuba technique, ufata vuba n'umwana w'umukobwa. Urumva rero ko kwinvestisa mu bana b'abakobwa bizabyara umusaruro rwose urebye biruta no kuba twakinvestisa mu bana b'abahungu. Niyo mpamvu dushaka kubijyanira icyarimwe kugira ngo turebe ko umusaruro twifuza tugeraho. Ibi byose nk'uko Edmond Nkusi abisobanuye ni bizaza byunganira ya gahunda cyangwa se bimwe mu byo komite nyobozi ya Ferwafa yiyemeje ubwo yari igiye nyine kuyobora. Bavuga bati turifuza noneho kubaka umupira w'amaguru ariko ushingiye mu bato, kuko twabonye ibihugu byateye imbere ariko kuntu babigenza. Tuva mu mupira w'amaguru, reka dukomereza amakuru yacu y'imikino muri volleyball. Ni ikipe ya Gisagara Volleyball Club, ikipe yagiye kwitabira amarushanwa y'amakipe aba yarabaye aya mbere iwayo ku mugabane wa Afrika. Amarushanwa ateganyijwe gutangira kuri uyu wa gatandatu, byari biteganyijwe yuko kuri uyu wa gatanu bakina umukino wa gicuti n'ikipe ya KPA, ariko uyu mukino ntabwo byashobotse yuko uba. Gusa ubu twinjiye muri studio batangiye reunion technique cyangwa se inama technique kugira ngo barebe amakipe bazahura nayo. Ni irushanwa rero rigiye kubera mu gihugu cya Tunisia, aho rizatangira ku munsi w'ejo ku itariki 7 kugeza ku itariki 18. Hakaba harimo amakipe asaga 23 yose yo ku mugabane wa Afrika ari guhatanira nyine iki gikombe cy'amakipe aba yarabaye aya mbere iwayo. Ahandi dusoje amakuru twari twabateguriye, twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza, tubifurize kandi kugira weekend nziza. Hamwe na ekipe yose yamfashije kubageza aya makuru turabashimiye, mugire ibihe byiza. Njye ndi Gloria Mukamabano, Imana ibarinde.